bakoze ibintu bagiye bakora ibintu bidakoreka birumvikana bakoze ibintu by'amabara kwimika mu bundi buryo abaturage batari bamenyereye bakumva ngo iyo ni politika ariko politika ni uburiganya politika ni ubujura sukuriganya sukwiba no gutekereza cyane byimbitse biganisha mu kuvumbura ibisubizo by'ibibazo byugarije abantu ahantu ariko politika si uburiganya sukugira nabi ntabwo ari ugushimuta si gufunga si ukwica si ukugambanira si ukugerekera umuntu ibyaha atakoze bari bavuze ko atazongera kwiyama kandi nirwo rwari urukingo nimba muze imwe mureba kure murebe kure mumenye ko burya si buno cyagiye yiyimikaga abaturage bari batarasobanukirwa ibyabo abaturage hano mu Rwanda kugira ngo bashire basize kubera batanu babazanyemo bakajya buri serire reba igihugu cyagifite amaserire angahe none urebe imirenge urebe uturere yari amakomini n'amasegiteri none ubirebe uko byanganaga none urebe buri serire harimo abakada bakuru batanu kandi umwe ayoboye abantu 300 none 300 kuba na 5 si cya 5 buri serire harimo izo nyenzi igihumbi 500 igihumbi 100 buri serire ariko abo 5 aribo babakuriye Kajuga Robert yavuye Uganda ahitaza abashingana umutwe w'intera hamwe mu Rwanda yavuye yiganagana na murumuna wa Paul Kagame hariya i Buganda ahitaza muri za 80 abacengeramo hano kwa cyagiye birukanaga abanyarwanda Buganda nibwo yahise yinjira hano agenda yisanisha n'abantu amaze kwishanisha abashinga umutwe w'interahamwe niho abamaze b'5 nyine baturutsiyo bahita baza ari bubadiployinga hose bakindura abantu karahava ibiturage rero bigendera mu kigali bitazi ibyari niyo mpamvu mbabwira n'aya magingo babe maso batane ku maso ejo n'ejo bundi batababesha ngo igihugu cyatewe ngo abanzi b'igihugu ngo interahamwe zaje bitangire bihurure bijya ngo kwataka kandi bataka abaturage begenzi babo abantu bacane ku maso umuntu ntakajya kubibamo mu nyangire ntakajya gushora mu ntambara zitari zawe nize yashoya zirwana ziti ajya kugushora mu abantu barashize bari gushirira ku icumu kubera intambara z'urudacya bose barashira inkotanyi zirashije none ikindi abana abasaza kurimbura inkumi abasore bagamije kugenda ibikwerere amajigija batabara abantu ahubwo bagamije kujya kurimbura abantu babagabanye aba basirikare batwarwa bo ntibabazi ibyo ahubwo biri bariya ababizi ni bariya bo hejuru rero bo babahaye misiyo yo kurimbura ikirimwa muntu ni gute rero hari uruga intambara iri hagati y'ababantu n'abanayirotics ababantu n'aba bantu batuye ku mugabane wa Afurika bakavukire babo nibo bitwa ababantu none hari abandi bantu bagiye baturuka impande n'impande bagiye babyarwa na ba bandi b'abacakaza ba bandi bakora ku bucakarino n'abakoroni abo bana bagiye babakomuka iyo ngiyo bibi byarirane nibo bahise baza batangira baza nyine baza muri iyo mihura bakurikiye amazi ubwatsi baza baba bayobozi bashinga ubutegetsi barabakaba babakabana ibihugu abo banayirotics rero nibo baje bayinjira muri Afurika barangize bara abana babami n'abatware n'abagabekazi abapagasi babo bose ubwami bwabo
ubwo bwami abaja n'abajakazi ni nabwo bwatumye nabana babyaraga nabo bajyaga muri uwo murongo abakoloni mbere yuko baza nibo bafashe Afrika muri ubwo bwami bwabo bayigabiza babacyakaza bacyakazaga abirabura babacuruza ni bandi babacuruzaga sabami abami n'abatware n'abagabe n'abagabekazi n'abariya n'abuzukuru abagabekazi n'abatware sibo biriraga n'abana abarabu bagatwara abantu aha barabu barangirije abazungu baze guhagarika ubwo bucyakara none barangize bahita nanone biyegereza baba koloni babigaha mayeri yuko bayisinga leta bayobora leta barangiza bakora amayeri ngo twirukanye abazungu ngo warudi kwawo ngo basubire iwabo ngo Afrika ibonye ubwigenge Afrika yongerwa mu maboko y'abicanyi b'abanyagitugu twongera gukoronezwa nabi babasirikare amajenerali bakora kudeta karahava barahirikana baricana bica abanyafrika babagira impunzi barahekura imiryango guhera mu bwo mu bwenge ko nta bwenge bagira bityo rero bakumva ko abo bagomba kumara abandi aba bantu bose ni ukuvuga bo barigisi barigisi wowe ushobora kuba kuko bire mu dutsiko mu gihe abatirema udutsiko nta makuru bafite ariko bo babizi ko twe tudahuje na bari kuko bo bazi ibisekuru byabo basunika ibisekuru gusubira inyuma bakareba inkomoko yabo mu gihe aba bantu bo batagendera kuri ibyo aba bantu ntibajya bagenda ngo ibisekuru bimbi n'ibi bibamarira iki ubu wabwira umwana wawe ngo akubwire ngo wakubyaye n'uwamubyaye ngo agenda arondora ibisekuru ibyo ntibibaho nawe ubwawe mukuru ntabwo wagiye ubyita ibyo iyo mwana se yabimenya ate ahubwo bariya baba barondora ibyo bintu ni abahoze mu butware kera kugira ngo batazazimira bajye bagenda bamenyana noneho hari intambara ni igihe cyabo cyo kumenyana abo banayirotics rero n'abantu bagamije kurimbura aba bantu ngo nibabamara nuno bazazane b'abanyamahanga babatuze ku mugabane wa Afrika aba bantu babamazemo babagire abakozi babo abantu rero noneho ngo bamenye ubwenge ubutaka n'isi Afrika bayigire umutungo wabo bwite nk'isambu imwe y'agaciro mesiyo ni ukubarimbura mu kivunge cy'abana bahunze bimana ariko ntacyo yitayeho ni cyaturika kirapfuba ndure babo bari bangahe bari tekereza soko rihuza hafi turere twose soko ry'umurindi ku murindi wa Kanombe za rwamagana ziraza na za gasabuza za kikije na za nyabige ni hose hose pakaza baragitera kira uruduka kuko baragiteraga kirigitira mu gitaka kirapfuka iyo cy'explose yeki turika kigasanda nta n'umuntu n'umwe wari kuharukuka ku isoko ryo kumurinda kuko abantu barababeshaga ngo muhungira hango mwikusanyiriza bakikusanyiriza abaza ngo inyenzi zifite amatwi n'imirizo bakibona nta mirizo bo bafite bakagira ngo nta nyenzi zibarimo nta nkotanyi zibarimo ntibarajwamo kandi bajwemo kera barajwemo kera batanu batanu cyakomeje niyo mpamvu mbwira abantu bahagare guma nubwo aya matora niho tugeze 2024 nta matora ameze nk'akamarama ni kamaramaka aya matora mu Rwanda ya 2024 ni kamaramaka kamaramagambo kamara mayeri amayeri yose agiye gushira itekinika ryose iyo ya nyuma
urabizi cyagi abantu wenda baravuga ngango wenda ibintu bizatungana ngo wenda bizagenda ubukundi ngo wenda bizamera gutya ngo azegura ngo azavaho ngo bamusimbure ubu bantu barahebye gushidikanya kwavuye buri muntu ubuye ibyo ntabyo bakiteze kuri yasobanukiye ukuri technique ni technique yaramenyekanye niyo mpamvu twagiraga BFPR inkotanyi bareke twe tujyeho dushireho leta y'inzibacyuho niyobora imyaka itanu nuno twitegura tubari twe dutegura amatora abantu bose biyamamaza bari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga bose impunzi tuzicyure ikibazo kirangire mu mahoro kuko bahunze we niwe ubahiga ntabwo ari twe tufitanye nabo ibibazo niwe mukeba wabo niyo mpamvu baheze hanze ni wowe bahezeze hanze gutinda ku butegetsi kwe kwa FPR ni uko guhera kw'abantu hanze gusazirayo kugwayo bagenda basanga abandi hanze n'abandi bavukirayo basazirayo bagwayo kw'amarimbi yuzuye hari intambara iba mu gihugu amarimbi ko yuzura buri sekonda n'amagereza yuzura impunzi zihunga umunsi ku wundi zihungira mu mahanga namaze kuyitangaza urumva abari kuturuka hanze urumva nibazaza bakabamarira mu buroko ntabwo watinyuka rero nta watinyuka ahubwo bayikorera hanze ariko hano umuntu kandi bashyizeho itegeko bidodeye itegeko ngo umuntu utamaze igihe runaka imbere mu gihugu ntiyemererwa gutanga kandidatire no kwiyamamaza urumva itegeko tayari ryaba kamasa urwo ni urukuta ubwo abo kuva hanze ntibakiza bataraje ngo babanze bamare icyagiye giteganywa n'amategeko ya ba mukeba babo ntabwo bakije kuko igihe kirarangiye asigaye amezi atatu asigaye ni ugukorotira ngo bawukure ubwo urumva icyo ni kimwe ngabire ngo we aziyamaza kuri manda izaza ngo ni ku rukiko rwemeje ni hahandi abantu rero bagomba gucana ku maso birengera bava ku mwuka bakiri bato barengera bari hanze n'abari hanze barengera bari imbere mu gihugu ku bufatanye abantu babigereho ariko bashobore kwibohora no kugaruka kuri gahunda abantu baraboshwe musaza bikaze cyane gutyo kukuboha amaboko n'amaguru no mu gihimba no mu n'amaboko babohera inyuma kandi oyi turayavuze turaganiriye urabizi tugiye kubikora kandi ikindi twavuze bano bantu kubera bacumuye nta mpamvu y'uko baducumuza ngo natwe ngo tujye kugira nabi nk'uko bagize nabi ugomba kugira neza gusa ntibagukoreshe icyaha ntibagukoreshe penalite kirazo gira neza wikomereze birumvikana muri runda muri ruda dushaka gukuraho ibyo byose bivangavanga bicyangacyanga abanyarwanda birimo amavangura ubuhezanguni byose tubirangize ruda oye oh yeah.